Munyemere nongere mbasuhuze rero, bakunzi b'Urugendo Official, ndabasuhuze kandi mbahaye ikaze muri mugoroba rero, aho amakuru akomeye tugiye kugenda tubagezaho. Ntabwo byoroshye n'aka na gato kuri terrain y'imirwano, byakomeye, byakomeye hafi mu bice bigiye bitandukanye byo kubwira. Ubu tuvugana FARDC imaze kurasa mu by'ukuri radiyo ya Mikenke. Iyi ni radiyo mu by'ukuri yari gufasha Twirwaneho na SM23 kuba yakoresha ibyombo ndetse no gukontorora ama connexion hariya muri biriya bice. Ngiye kuza mbikubwira bigenze bite, ariko kandi ndongera babwira ko ite ya technique yo kwivugana bamwe mu bayobozi bakomeye bakomeye cyane ba AFC/M23 mu by'ukuri imaze kuzana indi technique. Bimukozeho gushaka kwivugana Emmanuel Jeunesse Sultani Makenga, bimukozeho birangiye anahaburiye ubuzima, birangiye umuryango we awushyize mu kangaratete. Uyu ninde? Tera agatebe nze mbikubwire. Ntabwo byoroshye na gato cyane rero, byakomeye, byakomeye imbere ku mirongo y'urugamba. Nk'uko rero, ninde muntu uri imbere ku mirongo y'urugamba? Ninde muntu uyoboye urugamba muri aka kanya? Uyu nguyu niwe nkuzaniye rero kugira ngo umumenye. Ariko kandi ndakubwira ko zimwe mu ntwaro ziremereye cyane, zimwe mu ntwaro ziremereye cyane leta ya Kinshasa imanuye, izi zose izasarabwa zamaze kuba zizishyira mu maboko, zizibika. Hanyuma mu by'ukuri ndakubwira umugabo bita generali mu by'ukuri bamaze kwivugana ndetse n'umukoroneri. Ahangaha ni bwari mu buryo bwo kwihorera mu by'ukuri, kugira ngo bagaragarize aba AFC M23 ndetse n'umuryango uyu umukoroneri wishwe ku munsi w'ejo ko abagabo bafite gahunda. Turagaruka kuri generali chef d'état major Mwelambwe Jules. Uyu nguyu rero mu by'ukuri wamaze uri i Burundi, ibyo bimaze kuba bimukomerana cyane. Aya yose ni amakuru nkuzaniye muri aka kanya kugira ngo umenye uko ibintu bihagaze. Imikino yamaze kuba ijya ku ruhande, kabaye, ivumbi ryamaze kuba ritumuka. Twihuse cyane rero, ndakubwira ingabo za Angola. João Lourenço aremeye noneho, kera kabaye, amanitse amaboko, aravuga ati: "Ingabo ndazohereje, hanyuma bwana Tshisekedi nibaramuka bazivuganye bikujye mu biganza." Ati: "Ntibingehe mu biganza." Ese bigenze bite? Zamaze kujya kuri terrain y'imirwano. Nyaboneka rimwe mutere agatebe nze mbibwirire plan uko zihagaze. Drone ngo me, drone ngo me, nyandikira muri comment ngo drone ngo me, drone ngo me. Ahangaha perezida bakomeje kuzandura nk'amavoka, ibifaru babifashe ahangaha cyane, kandi ibindi bice bikomeye cyane bimaze kwigarurirwa na AFC M23. Uyu ni Nelson aka Machine Gun, mutangazaji wa habari, nyiri magazine urekora ukongera frontier, ni commander bitarama mpari biro komba mpari imbere ku nk'urugamba. Nyita nyiri gatambaro, unyite nyirabyo, murabizi ko byose ndi tayari 5 kuri 5. Rekera imitima muri comment, hanyuma twanzike. Hanyuma icyo ngusaba nta kindi, reba ku kantu kameze uku ubu ngubu niko ndi kuberekezaho, gakoreho, gakoreho, nta mega bitwara. Hindukira hirya gato, reba ahantu hari subscribe. Nimba uzi ko utarayikora, handitse subscribe, koraho. Cyangwa mu Gifaransa, nimba ukoresha Igifaransa, handitse s'abonner, koraho. Ntahandi wakura amakuru aguruka arimo umuriro, arimo ukuri, uretse hano. Abenshi barabizi, hanyuma niba utabizi bazakurabure. Hanyuma rero umunyemere twanzike rero, umugabo mu by'ukuri gushaka kwivugana Amakenga byamukozeho. Uyu ni umugabo mu by'ukuri rero wamaze kuba ahabwa akavagari k'amafaranga. Simutindaho, mu bakurikiye amakuru yacu yatambutse nabivuze, ndetse no ku munsi w'ejo nabivuze, ariko ni uburyo bushyashya nabonye bazanye bari gushaka gukoresha kugira ngo bivugane uyu mugabo, uyu mujenerali umucunguzi, uyu mucunguzi wa AFC M23 ndetse w'Abanyamurenge, wavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, w'Abatutsi ndetse n'Abahutu muri rusange. Munyemeye bivuga uko nguko, kuko gusa ibintu njya kubivuga, iyo njya kubivuga numva biri kundya mu kanwa. Twebwe iwacu ntabwo bihaba, ariko kubera ko tuba turi mu rugamba rutwemerera kubivuga, mujye mureka tubivuga, kuko muri Kongo nicyo barwana. Muri Kongo byo bintu FDLR, abo bicanyi babihagejeje. Mbibutse ko kandi abicanyi benshi ba FDLR bahise basimbukira mu gihugu cy'u Burundi, bamaze kugerayo. Nyuma y'uko General Jules Mwerambwe agezeyo, yahise ahamagaza abakuru ba FDLR, bari mu nama, ndetse n'izindi FDLR zamaze guca inkera mu cyamo, zamaze kugera indani ya Bujumbura, bari gutegura igitero kidasanzwe ngo cyo kugaba nababwiye kare, ngo cyo gutungura banyuriye muri Plaine de la Ruzizi, ngo bashaka kugaba igitero kiremereye cyane, hanyuma bamara kukigabayo ngo ndetse bagahita bataka u Rwanda, hanyuma ngo bagahita bafata na Bukavu. Nyandikira muri comment ngo iyo ni mission impossible, mission impossible, mission impossible. Bamaze kugera i Bujumbura, ndabigaruka mu kanya, wenda aka kari kanyuzemo, ariko nari ngiye kubabwira mu by'ukuri uyu mwicanyi, uyu mugabo mu by'ukuri gushaka kwivugana Emmanuel General Sultani Makenga, uyu mugabo wahizwe kenshi. Ariko nkabibutsa ko n'ubundi uyu mugabo ntabwo ajya atinya amasasu, bitewe n'uko namubonye, kuko byonyine yararashwe n'ibigaragara agenda acumbagira. Abagabo bararurwanye, ntabwo bajya guhabwa ipeta rya general ari ibintu biri mu mupango, biri aho ngaho bitunguranye batora. Ntabwo ari amapeta batoragura, ni amapeta bakoreye, Ni amapeta bakoreye aba bagabo, kandi urabibona ni abagabo. Batarwanira amafaranga. Yaba barwanira amafaranga, Colonel Nziza yari kwakira ziriya miliyoni zirenga 150 gutyo, yari kuzibika. Buri ngoma yari kubika amafaranga, n'abandi n'abandi. Generali Makenga yaje mu rugamba amapetipeti ya generali yasohotse, ati amazu, afata amamodoka, ata buri kimwe cyose. Aravuga ati nta mpamvu yo kujya kuba ndyoshya hariya, ababyeyi banjye bari ku karago bahunga bagenda, ati nta mpamvu. So, uyu mugabo rero ahitamo kuza mu rugamba. Rero byo kuvuga ngo uraza mukangisha kumwica mu mujyi wa Goma, ngo uri kumuhigira hasi hejuru, ngo babatumyeho, ngo bashyizeho amamiliyoni ngo mujye kumwivugana aho ngaho, ko byasa kose urahagwa pe, urahagwa, kuko biragaragara ko Imana uyu mugabo imurinze, niyo imuyobora, kuko murabona ko acungura benshi, acungura benshi. Ntabwo Imana yapfa kumurekura gutyo gusa. Niyo mpamvu akunda kuvuga ngo uruciramo kase rugatwara nyoko. Niyo mpamvu abari kujya kumwivugana aribo bari kuhagwa, ndetse bagafatwa mbere bitaraba. Aya makuru muyabamenyeshe, muyabagezeho, ndetse bamenye ko n'izindi ziri gupangwa. Aba bagabo bateguye urugamba kuva kera. Bafashe abamaneko babuzuza mu gisirikare cya FARDC, bafata abamaneko babuzuza muri FDLR, bafata abamaneko babuzuza muri Wazalendo, bafata abamaneko babuzuza mu ngabo z'u Burundi, bafata abamaneko bashyira muri MONUSCO, bafata n'abamaneko bashyira hehe? Bashyira mu bacancuro. Aha hose rero urajya guteruka bahamagaye ati baraje. Niyo mpamvu muri kubona bari kujya gukora ibyo bakora, bagafatwa mbere bataranabikora, hanyuma bagakubitwa, ugasanga banasize ubuzima. Ntibakurekura, urabizi, aho bagufata n'undi nk'uwamaze gupfa, biba byarangiye. Niyo mpamvu rero ibyo bari gupanga byose byapfuye. Za Sud Kivu bari gupangiraho ibintu byo kwivugana abayobozi, byanze. Ejo babafatiye munsi y'ibitanda ngo bajya guturitsa ngo abayobozi ba M23, ibyo byose byanze. So, iyo rero ayo niyo makuru nababwira, ndi kuvuga ariko ndi kubwira, ariko aduyi niyo ndi bubwire. Hanyuma twihute cyane mu makuru yacu. Rero amakuru atubwira iki? Rero amakuru agira atubwira ko tuvugana umucunguzi yamaze kuba aba ari ahantu hari safe, ndetse akavuga ko ngo rwose abantu ntibatuze cyangwa ntibagire ikibazo, ntabwo baza kubageraho. Ahubwo rero reka twanzike n'amakuru. Sindi butinde kubafatiwe i Goma, ibyo nabivuzeho. Sindi butinde kubafata ejo mu bitaro, ibyo nabivuzeho, cyane ko abafashwe ngubu ntubabaze ngo barihe. Ubu ntabahari abafashwe, ubu ntabahari, kuko ntacyo kubamaza gihari. Nta mpamvu yo kubabika abo ngabo, ntiwazababika ngo bavemo abantu bazima. Nimba bashobora guha amafaranga ngo ujye kwica umuntu, uwo ntiwamufata ngo umufunge ngo n'ubundi azavemo umuntu muzima. Ngira ngo ibyo byagorana cyane. Si ibintu byagorana, ntabwo ari ibintu bigaragara ko byagorana. Rero nimba byagorana, ubwo ntimubaze ngo bari hehe. Reka twinjire mu rugamba. Rero bamwita Mwirangwe Gilles. Uyu mugabo ni chef d'état major. Uyu mugabo ari indani ya Bujumbura. Uyu mugabo twamaze kumenya ko ngo muri plan eshatu bazamuzanye: gupanga igitero cyo kwataka u Rwanda, gupanga igitero cyo kugarura, cyo gufata Bukavu na Goma n'ibindi bice, ndetse no gupanga igitero cyo kwivugana bamwe mu bayobozi ba M23. Ni iby'ibanga, ariko ntabwo bikiri iby'ibanga right now. Intwaro bazizanye, drone z'abacancuro zahageze, ndetse abanyangura bahageze, byose bari gupanga uburyo bwo gupanga igitero ngo bamaze kubona souveraineté. Ese koko iyi souveraineté y'ibi bihugu barayizeye? Souveraineté barayizeye, cyangwa se barashaka ko M23 irasa Bujumbura? Neva bagiye kumushukashuka na Prime niyo ngabo, barashaka ko M23 ibasanga i Bujumbura, bagatangiza intambara y'akarere, ubundi tukirebera urugamba. Yego, urugamba ntabwo turarureba, nubwo hari abari kurugwamo. So kuri inshuro rero ikigaragara cyo urugamba rugiye kuba urw'akasamutwe. Ubu tuvugana dufite amakuru adasanzwe wenda guturuka i Bujumbura. Ingabo zamaze kugaruka, kumanuka. Ingabo zamanutse, bazishutse nyine. Mubwire ngo bazishutse, bazishutse, baraziroha, baziroshye, baziroshye. Navuga ko baziroshye muri Nyabarongo, barazimanuye, bazihenga amafaranga ngo shemwe namwe, ngo bazanye amafaranga mu madolari yapakiye. Harasigiye Prime niyo ngabo, hari ayikubite Neva, hari n'abahaye ngo bahereze ingabo nka motivation, hari n'ayo yatanze ngo bahereze FARDC nka motivation, ndetse na Wazalendo. Izi Wazalendo zo zanze kuva mu mujyi wa Uvira, FARDC zo zihageze, zamaze kugera Baraka. Aho hose tuvugana ingabo zidasanzwe zamaze kumanuka, ngo zidasanzwe za special force zamaze kugera mu gice ingabo z'u Burundi zirimo hano muri Plaine de Ruzizi. Ariko kandi izindi ngo gahunda ni uguhita bakomeza, ngo bakagerageza gupasura no kurwana bihambaye ku rwego ruremereye cyane, bahigira hasi hejuru, hasi hejuru abakomanda mu rugamba wa AFC M23. Aha ngaha ngo ni nko kwihorera. Aha rero ngo baje gupanga, bagiye gukoresha aérienne, ngo intambara yo mu kirere, drone cyane. Izi drone ngo niyo mpamvu ngo bahise berekeza kuri radiyo iri Mikenke, bakaba bamaze kuyirasa. Iyi radiyo y'Imikenke bamaze kuyishyira hasi ku butaka, bamaze kuyirasa ku rwego ruremereye cyane. Iyi drone bamaze kurasa, bamaze kuyirasa, ndetse bayirasa. Sorry, nako iyi drone yarashe Mikenke, radio ya Mikenke yarashe Mikenke, ariko nabo bahita bayirasa. Ariko nyine bayirashe yamaze kurasa Mikenke, nabyo ntitwabura kubivuga. Byibuze bayikwirasa itararasa iriya radiyo ya Mikenke, kandi kongera gusana radiyo, kongera kuyishyira ku murongo, ni ibikoresho n'iki, ntabwo byoroshye n'aka na gato. Ntabwo tujye tubimenya, bayirashe radiyo ya Mikenke. Ariko nanone urabona ko izasira muri ngo zikihagera ntabwo zabera hose icyarimwe, ziracyari kubanza gukavaringa Point Zéro. Ubu tuvugana Abanyangora bahageze. Abanyangora birangira João Lourenço yemeye, aravuga ati: "Ejo mutazavuga ngo ntacyo nakoze." Yari yaranze kohereza ingabo, ahubwo twavuga ngo ubu noneho yikanze iki? Wikanze iki, Nyagahene? Nyagahene, wikanze iki? Atubonye mpageze se hari ingabo zanjye ubonye? Mugani w'umuvandimwe, tubonye ndyamye se? Ingabo zawe João Lourenço zamaze kuhagera. Amakuru avuga ko izi ngabo bamaze no kuziga, nta n'imwe iza kuva kuri ubu butaka. Yatangiye kwigira bandigabo, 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 bandigabo. Ibintu yikoze, izikoze ni nk'ibyo Abatanzaniya bikoze ubwo bageraga ku musozi wa Muremure. Abatanzaniya baje bigize abadanje ubwo ingabo z'u Burundi zari zirimo zirakubitirwa hejuru mu misozi, aravuga ati: "Mwegere tubereke." Bahageze barakubitwa, ivumbi riratumuka, hasigara imbarwa, abandi bagenda birukanka n'imbunda bazitaye. None Abanyangora baje bigize abadanje ngo nibareke ngo bajye kugaruza ngo Point Zéro. Aravuga ati: "Mwagiye gakeya, ko iyi Point Zéro natwe twari tuyirimo kandi twari dufite igikoresho gihagije, kandi ko ari mu rugo ko tuhazi, mwagiye gake." Abanyangora ngo: "Oya," ngo: "Mureke tugende, mureke tujye kwataka, twe tubazanye intwaro ziremereye," ngo: "Dufite imbaraga," ngo: "Dufite technique." Ubu se ko Abanyangora bakihagera bakozemo umusiri, ewana bamwe bamaze kuba za casualty, batangiye guhamagara ibukuru ati: "Mu ntabare," ati: "Turamaze gutakaza over, dutakajemo barindwi." Nta n'umwe, nta n'ikirenge banatsimbuye, ahubwo bahitamo gutangira kwirukanka. Bakigera mu rugamba barahamutse. Sinzi ibyo muri kubyumva. Abanyangora rero bahageze, ariko ngo ikintu Makenga ashaka, arashaka guha isomo umugabo wita João Lourenço, akamwereka ko yaragiye yihishahisha kuva kera, kuri iyi nshuro ariko ngo bigomba kumugira gute? Kumugaruka, akabyibonera, akabibonesha amaso ye. João Lourenço yari yarabeshye ko ingabo atazigera zizana mu rugamba, agaragaza uruhande ariho n'akatagaragaza uruhande ariho, ariko kuri iyi nshuro amaze kugaragaza uruhande ariho. Twese twabibonye ko yamaze kugaragaza uruhande ariho. Twese turabizi ko yamaze kugaragaza uruhande ariho. Twese turabizi ko yamaze kugaragaza uruhande ariho. Twese turabizi ko yamaze kugaragaza uruhande ariho. Twese turabizi, turabizi twese. Ingabo bamaze kuzivunira umuheto, bazirashe, ivumbi ryatumutse Point Zéro, drone zimaze kuharasirwa, iyo radiyo ya Mikenke irarashwe, ngo niyo yatangaga connection, commande mu bice bigiye bitandukanye. Gusa ibi bice abahungu barabifite, bamaze kubikontorora tanu kwa tanu, nta muntu n'umwe ngo uza kubirengamo. Urugamba rusa nkaho rwimutse. Uvira ntiyakiri ikibazo, ubu tuvugane Uvira ntiyakiri ikibazo, za Ruvunge, Rubarika ndetse n'ahandi ntihakiri ikibazo uko mubibona. Ikibazo kiri Point Zéro hariya, kuko ibindi bice abagabo barabigose neza. Niyo mpamvu abagabo bari gukoresha drone cyane, kubera ko nizo zishobora kugera muri ibyo bice, kandi nazo bari guhita bazihanura. Cyakoze nabonye i Burundi bahageje intwaro karabutaka, bivuga ko ngo iyo ntwaro yavuye bari mu Bubiligi, bariye baza ni mu Bubiligi. Bamwe babeshyaga ngo yavuye muri Amerika, ariko igisubizo ni oya, yavuye mu Bubiligi. Iyo anti drone ni igitwaro kijanye nacyo guhangana, kijya kumera nka bwa bwirinzi bw'u Rwanda. Ntikiratangira gukora cyangwa ngo bavuge ubuhanga bwacyo, ariko bisa nkaho cyaje kurinda Bujumbura, bisa nkaho cyaje kurinda Bujumbura, kuko bafite ubwoba ko Bujumbura ishobora kuraswa. Ikindi, kiriya gitwaro ukuntu nakibonye, bisa nkaho hari ikintu kidasanzwe bagiye gukora, kiriya gitwaro bakaba babashutse ko kiri buze kubarinda. Ngiye mfite amakuru y'uko abagabo bashobora kuba bagiye kwataka u Rwanda, noneho bakumva ko u Rwanda niramuka rero rwatatse, iriya ntwaro iri bubarinde. Ibi bintu kandi mubibike. Iyi ntwaro nayibonye, ni ikimodoka kinini cyane gifite ibintu hejuru birimo bireba gutya kabisa, hariho anti drone ndetse n'ibindi byinshi cyane. Iyo ntwaro nayibonye. Iyo ntwaro irambitse ahantu hirengeye mu Burundi. Kandi iyi ntwaro ufite amakuru, nyamara nubwo mutashaka kubyumva, mfite amakuru ko intwaro bayizanye bo bazi ko ije kubafasha mu kurinda Uburundi. Noneho mu kurinda Uburundi ntabwo baburinda gutyo gusa, kuko ntabwo M23 iri bwitore ngo irase Bujumbura, ntabwo u Rwanda rwakwitora ngo rurase Bujumbura, oya. Ahubwo amakuru ahari ni uko Jules Mwerambwe yaje kuvugana na ba Prime Niyongabo ndetse na Neva n'ingabo n'abaminisitiri b'ingabo ngo batangize, babe batangiza igitero ku Rwanda. Noneho bakaba babashutse ko iriya ntwaro nayo ari ubwirinzi bundi. Sha, reka turebe ko ibintu ushobora kubakorera bitari ibyo ngibyo. Amakuru turaza kuyumva kuri za CNN, kuri za France 24, kuko twe ntabwo tuza kuba twebwe niho tuza kuyumva byabereye. Ibi bintu kandi u Rwanda rwigeze rubibwira Kongo, rwigeze rubabwira ati: "Nimwibeshye mukarasa ku butaka bw'u Rwanda," ati: "Ibyo mwirwa mwirizariza ngo babarashe ngo cyangwa bagiye kubarasa," ati: "Amakuru muzava kuri France 24." Aha so nibyo bivuga ko rero umugabo bita Ramaphosa nawe ngo ashobora kuza kohereza ingabo mu minsi. Amaze iminsi atangaje ko ingabo ze zabaga muri MONUSCO agiye kuzikuramo, kandi nyine muba ntiyakora operasiyo ebyiri, kandi ashaka nawe kuza gufata ibuye, ngo nawe ashaka kohereza ingabo nanone bwa kabiri. Ramaphosa za South Africa nazo ngo ziri mu nzira ziza zigaruka. Noneho shaho rero ijye kuvuga ngo muzanyura mu Rwanda mugenda cyangwa munyura hehe? Aho nibereye sinjya ntinzamo, mba nizaniye raporo ya sesi na mageruhi, ibindi bikaza nyuma. Kandi murabizi ko muri abantu banjye kabisa. Murabizi ko muri abantu banjye pe. Murabizi ko muri abantu banjye kenshi nkunda kubahereza ibyo mfite, ibyo ndafite ntabwo nyabibahereza. So mwabonye rero itangazo ryashotse hanze. Itangazo rya AFC Metro rivuga ko ngo irambiwe ngo kuba hari abaturage bari gukorerwa iyicarubozo iyo za Mikenke, za Rugwitsankuku n'ahandi, bari kwicwa amagana, amahanga agaceceka. Ngo rero nayo igiye kwikorera ubwirinzi bwayo, kandi ngo niyataka igafata ibice ntibaze gusakuza. Amakuru avuga ko rero abagabo bamaze guhaguruka, nta yandi mahitamo n'aka na gato bafite. Nongere bisubiremo ngo nta yandi mahitamo n'aka na gato bafite. Ubwo rero igihari, muze kuba maso, bitari ibyo ngibyo ivumbi biraza gutumuka. Igihari, muze kuba maso, bitari ibyo ivumbi biraza gutumuka. Niwo mwanzuro ngo bafashe, ngo kandi ntakuka, niwo mwanzuro ntakuka bafashe. So nibyo byiriwe rero, nta bindi bidasanzwe. Reka twigire kwirebera match, twigire kwirebera match. Twebwe mu Rwanda dufite amahoro, turatuje, turatekanye. Namwe turabasabira amahoro, mutuze mutekane n'abandi no mu bice bigiye bitandukanye. Hanyuma ndabakunda rero, mukomeze mugire umugoroba mwiza, mpagarike n'ubugingo, mwakoce nagaruka rero. Bye bye.